Nuko numvise nta mufundi uca ku rugo rw'umupfakazi atamubajije icyamwiciye umugabo. Natwe icyo nicyo dushaka kumenya. Ko natwe turi abafunda ariko basa n'imitima. Ndumva uwo mushinga wanyu ari mwiza, muze mujye kuwusobanura kuri polisi. Twaro uyu niwe wize neza, ashobora kuba azi no gusobanura. Twiganye se? Nisubiriye mu nanjye nisubiriye mu cyaro. Mwe muretse mwisubira mu cyaro, hari igikondo dufite inzu z'ubuntu. Yes man. Ariko se man, tuvugishe ukuri koko. Umuntu w'umugabo uracyari kwambara. Wewe wimbwira ibyo ngibyo kweli. Ni agatimba uri kwambara kweli. None se oya ibyo tubyiwe. Uyu wibagije gahunda dufite. Hano mu cyaro byanze neza neza. Aka kazi ko oya. Ubwo se urumva tugiye kuhakora mu mujyi byakunda man. Twe twiboneraga abakecuru ba hano mu cyaro tubasanze mu rwagwa muri dundu ubwonko mu mikandamano mu micurajipo ngo turajya mwabara abantu. We ngwino twiyaminiye tugende ntari. Burya ngo ntayitinye itarungutse. We banguka ikibi cyane uko nta gahunda ugira rero. Kandi ntumbeje kuyincuro. Namba agasuti, namba agakweto ka fresh, icyo nibagiye gushyira naga karuvati. Ngwino tuye kubahigira mu mujyi. Banguka rwose ntuninge. Icyaka cy'amafaranga yo mu mujyi mfite. Oya banguka. Salamu. Urampamagara ngiye ngeze hano ngikiri. Ndaguhamagara ugeze aha ngaha amasaha 7 kweli. Amasaha 7 ngomba ngomba none se akazi ukora naka. Ngiye nkora akazi k'iki? Ubanze kureba ubupfubuzi. Nose umupfubuzi ntabwo ari akazi wapfa kuvugana wose wibonera. None se kubera iki ntabwo uri proud y'akazi ukora, ugomba kubugakora ugakunze umuntu wese yakubaza hariya. Ukatuvuga ati nge ndi umupfubuzi ahubwo tugende iki n'iki. Bisoze. Ibyo wanatinyuka ukabibwira na mama wawe. Nje nabimubwira. Wenda ntago nabwira mama ariko undi muntu ari wese w'umumama bangana ntabimubwira. Ese kari abakiriya bacu uzatinya kubivuga uzabona abakiriya he? Aka kazi nubwo tugakora ariko rwose ntabwo gahesha Imana icyubahiro. Kuba katayigesha se ubwo ngubwo kuki utabonye kandi? Buriya kuba utarize. Ngo zitwa irakize. Inkize. Iyo ngiyo. Inyinyini. Iyo ngiyo ukoresha akazi. Inki? Imana. Iyi turi guhiga se? Cyane rwose ahubwo hano ndabona yabuze kandi dushaka twakijya mu mujyi narumvisha ngo yishyura neza. Reka reka. Cyane rwose. None se tukaba tugiye gukora icyangamo. None se kari ndi kukubwira ukaba uri kwijujuta ngo ibiki n'ibiki. Twakiyambukiye mugira ubundi biri mu bintu byari bitumye nguhamagara ngo tubipange neza. Kubipanga kurenza uko ngewe urambona ngiye niteguye urumva. Nge urabona ntari fresh. Are you sure man? N'ibirenge tukabitambika tugana imbere. Abakecuru bari banga. Abakecuru none se ahandi uzabona abana. Ujya ntago ari abana ariko abakecuru bo mu mujyi kubisa kose babasimbuye. Abakecuru bo mu cyaro murakubitana mu rwagwa mu kigage hehe. Oya ahubwo arahumeka ukagira ngo ni urwena bagutaruriye. Ngewe nigize kumubona turajyana ariko twagendaga nipfutse amazu nanabikoze mfite agapfukamunwa. Ubu ngubu ahubwo aroroshye. Njye hari uwo najyanye ariko nuka nkene hari akajya cyangwa nkuko yarwaye kabutura. Ahubwo se umujyi ngo haba sida. Cyo narabyumvishe ngo sida yahiragiye ariko ntikadutera ubwoba. Turayikubita ukayigeza ku ruhande ku muntu w'umuhanga agakorera ibisigaye. Yirindwa mubi akapfusha. Nuko oya nakubwiye ko uyikubita ukayigeza ku ruhande ugakora ibisigaye. Nukuri buri ahubwo we ntabwo urabizera uzaze nkwereka ukuntu bayegeza ku ruhande. Mbese nkubizi kare wabintanzemo ibi. Ubundi ngewe reka nkubwire umukiriya mubona mbona n'ibyo amazu byanze kwishyurwa neza zayanakuguriza. Urabizi ngiye kubakiriya. Ahubwo ibi twagakwiye kubivuga twagezeho kare. Oya ahubwo tugenda imbere cyane. Ahubwo si isuti. None si ibyo nibyo baba bikeneye, icyo baba bakeneye ntukize, ahubwo kiri fresh. Fresh cyane. Muhunga restaurant. Twagiye. Umva rero nkubwire ikintu kigezweho, inkweto zashyushye ni ikibazo. We nimba yashyushye gusa ufite amahirwe. Ngiye kunuka wagira ngo ni mu kabuno k'umutindi ndawe. Gusa reka nkubwire, ubundi icyo kinyusi wagikuye ko nzi ko wari ufite inkweto nzima, warasambanye urazikwambura. No sisi Karoli nawe wayintishe. Urabona ya nkweto yawe yanukaga nk'umufu, iyo wabaga wagateye umuti wagaterekagamo kumva nta kibazo, ikibazo cyabaga kugakuramo. Uzi uburyo bayinjyanyemo se? Imba ngize gutya njye mu bukwe bwa Hategeka, abantu bose batangira bifate ku mazuru, bamwe bati ni umuceri ubwo washiriri, hacemo nk'iminota 50 bati ubwo ni umureti batetse uri kunuka. Haciyeho amasaha 2 babarambumbuye ngo ni inkweto yanjye iri kunuka. Ubukwe bwose bwatashye, abatumirwa bose batashye, n'ibiryo batetse muri ubwo bukwe barabimenye. None se we byagenze gute? Inkweto kukuvumbura ko iri kunuka niko kuyijugunya, urabizi niyo yagusayidiraga. N'ubundi no mu Rwanda baravuga ngo nta wanga ibyo binuka, wowe byanukaga urangije byangura nabijugunya, ari nabyo byonyine ufite. Ugize se ngo naho byarangiriye gusa? Nagize ngo wavuye aho uhita uyijugunya. Wapi shangira nyama mbonye umupfuburu w'umusirimu koko, utamuma vewiti utamuri etaje, abarangira ku note yanjye 300,000. Mbaza ngo tugeze mu rugo byagenze bite? Ubuse byagenze bite? Ambwira ati karibu mu gitanda. Mubite agatekerezo kuri yangu yari kunuka nkaho nayineyemo n'izina ry'Imana. Karibu mu gitanda. Ndangije ndavuga ati rero kugira umugore arincishemo reka niyitane. Kandi bwa bwenge buke. Ubu si ugenda ako kanya ugahita ukorera ibyo turuwasa wenda ukazayijugunya nyuma ukazagura indi. Yari kuba yanyemere se ninjira mu gitanda cye. None yari kubuzwa n'iki kandi yari akujyanye? Oya shangiye natinye umunuko w'iyo nkweto yanjye. Hanyuma se ubwo wakemuye iki? Ko wajugunye inuka nk'iki ukazana inuka nk'agasuri? Ako kantu utambitse mu ntabwo ari sawa. Ahubwo reka tubaze uriya mwana. Kirimo iki? Peti! Utuye muri izi karitsiye, none se ufite mama wawe na papa wawe bose barahuze, none se nta hantu wandangira urugo rurimo umugore rudafite umugabo wenda aba yarapfuye cyangwa yaragiye nko ku kazi kuri misiyo atazagaruka vuba? Mbese ubu njyewe mbonyemo umukomisiyoneri w'amazu. Ntabwo turi gushaka inzu, turi gushaka uwuyibamo, umuntu w'umudamu nyine w'umupfakazi. Cyangwa murashaka kumumaza iki se ubu? Maze byo ni ibintu byinshi, hari ibintu ushaka kumwibarira. We turangiye ngaha hari igikumi gishaje cyangwa umudamu w'umupfakazi cyane. Nubwo umugabo yaba amaze umunsi umwe apfuye. Apfuye? Dufite uko tubigenza tukamuganiriza, tukamukansoringa, tukagira ibyo tumuha. Wimuhisha babyita kumu. Ntabwo imyaka yose. Hari uzi? Mugomeze mushake mushizeho imbaraga, nanjye aba murabona benshi mundangire kuko nanjye ndabashaka. Ubwo se njyewe umwana murambaje murabona nababona nanjye mbashaka. Ese kandi wowe ubashakira? Nshaka kubasomera ijambo ry'Imana ngende umuyohova. Kugira ngo se kubera icyo ushaka abapfakazi cyangwa abagore bashaje. Ese ubundi ko ndeba musa nk'ingegera aba bagore b'abapfakazi murabashaka iki? Muri abafundi ngo tubimenye mugiye kububakira. Ngaho kandi ubwo se kutubajije ko turi abafundi ntutubaze ko turi abatekinisiye cyangwa ababaji. Nuko numvise nta mufundi uca ku rugo rw'umupfakazi atamubajije icyamwiciye umugabo. Natwe icyo nicyo dushaka kumenya. Ko natwe turi abafundi ariko basa n'imitima. Mugende mujye gusana imitima yabanjye kuko yangiritse umunsi babyara ibigoryi nk'abo. Kugira ngo akazi ko mu mujyi ntigakunda ngo ntayanyashye. Oya ndabyumva mu cyaro karaboneka ariko kaba kari gutanga make. Kaba kari gutanga make ndabyumva, ariko iyo tuza kuba turi nko muri ka kabari kanzira imwe abagabo special zabaye ntambitsemo icupa tukagenda kare. Ariko se kujya gukorera amacupa abiri ihangano we hano uramubona atinze ariko mwaraguha tarani uramukura he? Ntago tumubura. Tumaze igihe kingana iki muri uyu? Reka nze nkwereke ikigore hano nze nkizane za njuka zanjye ibiki n'ibiki ivi na ivi. We ikibazo gishobora kuza kikakwemera kubera uri inzobe. Hoya cyambere ni iki? Ni igikoresho naho kusabyo azakwihindurira kugira umusirimu. Sawa ubwo nsamye agatima reka dutegereze turebe. Cyane rwose. Batukubaze bro. None se hano abagore w'umupfakazi turangira mwana. Muramushakira ikizi? Ako nawe umuntu w'umugabo ungana nawe. Wowe ndamuzi ejo nashoje amashuri agashomeri kanje nikoze amasegonda 3 ari manitse ibiri. Oya sha, ibyo ntabwo aricyo kibazo. Ubwo ikibazo ni ikihe? Ikibazo twebwe ibyo ngibyo bijyanye n'amasegonda 3 ngo kumanika oya ntishoboka. Uyu nguyu yateretsemo uturitiro tubiri tw'ikigayi. Amasaha 6. Noneho njye ntishyizemo agashari n'uducupa tubiri twa Muhinzi. Ukora iki se? N'umwaka kuko ngenzi ishaka mu mutwe. Akenshi igihe nkora ibyo nkora wakumva urambiwe nka kwihorera da nkigendera yanjye ukayanga. Nyamara ko ngako ntabwo ari akazi nk'abantu b'abasore, mbagira inama mwakora indi mirimo mukava muri ubwo bucucu. Oya sha, iyo nyihoramo. Mwihorere. Njye nagerageje kureka iminsi 2 nzi ko nari imfubyi. Yewe isegonda rimwe mpita ntutubikana ibyuya ukagira ngo naguye mu nda y'izuba. Gutekereza ko nubiguma muzabaho none. Ai, miliyoni amaze kuzi miliyoni zimaze kumuca mu ntoki nubwo nawe aziyondoramo. Ubundi hari uwo bahuye ariko yaramuguyeho. Wabyore kuko ari nko kuzamuka Karisimbi cyangwa Everest. Ariko mugani ibyo tuzanabivamo. Ariko se ubundi twabivuyemo ukazarya iki Kigali wajemo ko nta kintu ko badahinga, bahinga mu mutwe tugasubira mu cyaro. Nakomeza kubeshya. Ba Venerando karibu ujya kwikura. Oya na ba nyirabipfuko barahari. None se uzabakoresha iki kari bo baguha amafaranga? Uzajya guhinga si banyu so data cyangwa nta nundi na sogokuru nta samu bagusigiye. Hey! Tubikore faster urumva? Tunabivemo. Dukubite tubangura. Humura rega nta myaka 5 tubifitemo tuzahita tubivamo. Yahehe se yaba afite sida intoya y'ingugu iki turagera tukayikubita tukayigeza ku ruhande twebwe icyambere naka. Nyamara kugeza yaguhita injyanye iki wowe twereke mu nguyu wasidewe tumnamuca menshi. Mubungera hano hose ntabwo murababona. Ese tumvishe hano hafi ngo hanze. Sawa hanze. Afite iki abandi bo bayafite bimeze bite? Umuntu ngari kugushaka. Aya no ingo uri kugushaka. Gusa ntabwo uzi wowe. Vayo ngo umwegere hano. None se muri izi karitsiye ni iwanyu? Iwacu? Kuki ushaka kuhamenya? Hari serivisi nashakaga kumufasha nubwo utazi ko ikeneye ariko ngenda yigufasha. Hano baba bariyo se cyangwa umuntu yakujyana yabanza umubaze niba afite papa. Ufite papa wawe? Njye nta papa mfite. Mashi. Mubwira akazi dukora tujye kukamufasha nyine kubana. Ese wakamubwira ntabwo kazi. Kiza nyine navuze amagambo menshi wowe wakomereza turaba. Mbese mufite ikihe kibazo? Mubwira akazi ko ntabwo turaba ndi wowe wubaka izina. Mubwire ko turi abapfubuzi windi mube mubivugana. None se kandi wowe ubwo kuri kumurikira uramubwira? Arayafite menshi nta n'umuntu ukirusha mu bakobwa amafaranga. Abaye kuyese. Tugende wowe nk'uwo vayo nk'eyo. Serivisi dutanga nkeka wayumvisha ahubwo wasanze wari uyikeneye. Iyo serivisi nayo nikeneye ahubwo nuko mbona mwebwe mufite isoni. Oya nta soni ahubwo twebwe uyu nguyu sinzi ukuntu abanje kwicisha mu ruhande no ku ruhande. Twebwe ni nta makemwa. Uyu mugore ari televiziyo ikigaye agakora nk'uwikorera. Uyu nawe ni litiro 2 z'umushayo. Umwaka. Icyo udashaka. Ahubwo ufite gahunda naze tugende. Are you sure Emmanuel? Reka singiye kwangizwa n'abana. Ahubwo se uratanga angahe? Ndatanga angahe? Ahubwo mwe muratanga angahe? Ubwo izo litiro 2 z'ikigage ikintu zikora abafite imbaraga nk'iza moteri ya Yamaha cyangwa ya Rukoboteri. Yego rero urumva ko izo mbaraga zitapfa ubusa ugomba kuzishyura. Ni make. Ni make. None si iyo byiswe gupfubura ikintu cyapfubye urumva biba ataba byabaye akazi tugomba kwishyurira. Cyane rwose. Uzarebe niyo utetse nk'amateke agapfuba. Ahubwo nanjye ubwo mpita nibaza nk'umwana nk'uyu nguyu aba yarapfubijwe ni na bene wabo. Shaka abasaza se cyane rwose. Noneho nkatwe tuba tuvuye mu cyaro iyo ngiyo za Gicumbi turi ibintu by'ibiraya amateke n'ibikoro. Hari ubwo ngubwo natanga mu make ujye kumukorera kwahagize hari irindi. Ariko mbonye ngiye no kuhagwa nahita nta umwana w'umushi. Utayakoreye se ko biba ari impangura. Utayakorera ngo ibintu byose ubisoze uhita umusubiza nkayo yari bugufi. Imba yitarani uracyafite n'icya kera. Nkweto niyahengamye. Nta n'ikibugande mfite. Ahubwo wowe sibyo reka tubyoruganize neza. Tanga ngahe kuremo n'izo litiro ebyiri z'umushahara cyangwa z'ikigage. Kwana mu by'uwa babiri. Cyakoze nimba mwumva mwiyemeje muzu wa babiri 75 75 izo litiro murazigurira ubundi twimanukire. Kuyagukinisha. None se ubwo izo litiro tunywa ko nkwe ebyiri n'akanywe ebyiri imwe igura 5 turanywera bibiri uduhe icyatanu numva biraza gukura. Kuri kwimana akarego make. Zirambaraga umuntu akoresha siko numvisha ari no kuva yunywa amata ngo wagize ni wahawe. Habo kaya uri. Na karage iryo 10 tugende tuwenda tumenye ko twahombye turagukorera ibyo ushaka byose ushaka tugatumanuke hejuru cyangwa twiyubike twoye turadukoresha ibyo ushaka. Umwana se umwana wapfubye abaho. Sha mwebwe ndabona nta gahunda mufite n'ubundi reka. Imare ura mpamvu nanze kujya ikira cyatanu nahure na mukabusine. Se mukabusine ura uba wamwe urwagwa yarusinze ari guhumura nki mbase mwabuja. Ntago gatanga se. Agaki? Akazi. Umuntu abayede? Oya turabapfubuza. Eh? Turabacuruzi ba karoti. Karoti. Zimwe za kijyambere zigezweho. Bateresheje imbago. Ariko hari akazi mu rugo. Mu rugo akako gukora iki? Kakandi kajyanye n'akabagabo kakararaniye abagore bibana. Nibura umwe yajya yoza amasahani ndagafungura igipangu. Oya ntago ari ako turi gushaka. Twebwe dushaka ko tumenyereye twakoze kuva kera ubura twavuye mu cyaha tuje kubigira international. Twavuye mu cyaha twimutse ngo tuze mu mujyi tugakorere mu mujyi tunakomeze tubone amafaranga n'abantu b'abasimu nk'amwe ari bo tumenyera b'imishahara wamubwiye kera rimwe. Kera ugeze kuri bye arata litiro ebyiri z'ikigage urumva litiro ebyiri z'urwawe amasaha 12 we n'umwana. None se basore nuko musuku nguku hari akandi kazi mwashobora ko guteka? Hari akandi tuzi neza twakuriyemo uyu yagatanye afite 13 we 12 cyane kuko ndibuka nakurusha ku mwaka. Nakubwiye ko ari mubwire zi ibijumba murabafuza ibijumba cyane bisa nabi. Nakubwiye ko mu cyaro wabara amafaranga. Mu cyaro ari amafaranga nta mugera hari ubwo ntabarasobanura ubwo turi gupfubura abantu. What? None muri aka karere kacu musigaye mupfura abantu ntitubimenye. None tegeze ko gatanya uhora ubona ku murenge ziterwa n'iki? No guteka ibiryo ntibishye ugasanga nk'amateke ararura pe. Umugabo yakoza mu kanwa akabyimba iminwa nk'uwari amatotori nk'uko akijyana. Cyangwa akabyimba intoryi. None se basore muri babiri ni mwebwe muje gutuma imiryango imera neza cyangwa mugateka ibijumba bikagenda neza? Turazubaka aho zitubatse neza abafundi ubundi bingo zasenyutse cyangwa abapfakazi turabubakira n'abakobwa bagumye igihe cyane. Aha noneho buya ngo murabaki nyine abantu bikora ku giti cyabo abahungu. Ndumva uwo mushinga wanyu ari mwiza muze mujye kuwusobanura kuri polisi. Mutwaro uyu niwe wize neza ashobora kuba azi no gusobanura. Twiganye se? Nisubiriye mu nanjye nisubiriye mu cyaro. Mwe muretse. Mwisubira mu cyaro hari igikondo dufite inzu z'ubuntu.